tuje twambaye ubusa kugira ngo twambike tuje dufite intege nkeya kugira ngo twuzuzemo imbaraga zawe tuje tutibashije tuje kugira ko tugukeneye turagukeneye mwuka wera niwe wenyine watubashisha niwe wenyine washoboza itorero ryawe niwe wenyine wahagurutsa urubyaro rushya rumara amashi kawera turakwinginze twambike twambike gukiranuka twambike kwezwa duhe umutima nk'uwari urimo Kristo Yesu imbaraga zo kuboneza imitima yacu kuruta uko tuboneza ibisa inyuma turakwinginze utwambike mbike itorero ryawe mwa twambike Yesu twambike mwuka we bizaba bimaze kimwa kwa mu bintu utarimo bizatumarira iki Yesu kugenda urugendo rurerure udahari turakwinginze ntureka itorero ryawe ntureka abera ntureka abo waguze amaraso y'igiciro ntureka abo wacu urakoze mwuka wera turagushimira ko tutari busohoke hano nk'uko twaje turagushimira kuri bo duhindure rwose tuguhaye icyubahiro tuguhaye umwanya mu izina rya Yesu dusenze amen Imana ibahe umugisha ibagire neza mwaramutse neza reka dusome ijambo ry'Imana ubutumwa bwiza bwa Matayo ibice bitatu murongo wa 17 haleluya niba ufite bibiliya yawe aravuga ngo maze ijwi rivugira mu ijuru riti nguyu mwana wanjye nkunda nkamwishimira Yesu yari arimo kubatizwa cyangwa se yaravuye kubatizwa hanyuma ijwi rivugira mu ijuru haleluya ngo maze ijwi rivugira mu ijuru riti nguyu mwana wanjye nkunda nkamwishimira reka dusome nanone mu byahishuwe Yohana igice cya mbere duhere ku murongo wa 9 turasoma ahantu hari hariho tugeze ku gice cya kabiri murongo waho wa 4 ngo njyewe Yohana mwene so musangiye amakuba n'ubwami no kwihangana biri muri Yesu nari ku kirwa cyitwa Patmo bampora ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu ku munsi w'umwami wacu nari ndi mu mwuka inyuma yanjye numva ijwi rirenga nk'iry'impanda rivuga riti icyo ubona ucyandike mu gitabo ucyoherereze amatorero 7 ari muri Efeso ni Simuruna ni Perugamo ni Tuatira ni Sarudi ni Philadelphia ni Laodikia nuko mpindukizwa no kureba ijwi ryavuganaga nanjye mpindukiye mbona ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu kandi hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza mbona usa n'umwana w'umuntu yambaye igisura kandi yambaye umushumi w'izahabu mu gituza umutwe we n'umusatsi we byeraga nk'ubwoya bw'intama bwera cyangwa nka sheregi
n'amaso ye yasaga n'ibirimi by'umuriro ibirenge bye bisa n'umuringa w'umuteke utunganijwe n'umuriro wo mu ruganda n'ijwi rye ryari rimeze nk'iry'amazi menshi asuma mu kuboko kwe kw'iburyo yarafashe inyenyeri indwi mu kanwa ke havamo inkota ityaye ifite ubugi impande zombi mu maso he hari hameze nk'izuba iyo rityaye mubonye ntyo mwikubita imbere nk'upfuye anshyiraho ukuboko kw'iburyo arambwira ati witinya nduwa mbere kandi nduw'imperuka kandi nduhoraho icyakora nari narapfuye ariko none dore mporaho iteka ryose kandi ifite imfunguzo z'urupfu n'izikuzimu nuko wandike ibyubonye nibiriho niburi bukurikireho hanyuma nubwira ubw'inyenyeri ndwi isumbonanye mu kuboko kwanjye kw'iburyo n'iby'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu dore izo nyenyeri ndwi nizo bamareka bayo matorero arindwi naho ibitereko by'amatabaza birindwi nibyo matorero arindwi wandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso uti ufashe inyenyeri ndwi mu kuboko kw'iburyo akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atari zo ukabona ko ari abanyabinyoma uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye ntiwacogora ariko mfite icyo nkugaya nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere reka dusome nanone ibyakozwe n'intumwa ibice bitandatu duhere ku murongo wa munani byakozwe n'intumwa ibice bitandatu duhere ku murongo wa munani tugeze kuri cumi na gatanu ngo Stefano wari wuzuye ubuntu bw'Imana n'imbaraga yakoraga mu bantu ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye ariko abantu bamwe bo mu isinagogi yitwa iya Abaribertino n'iy'Abanyakurene n'iy'Abanyalekisandriya n'iy'Abanyakirikiriya n'iy'Abanyaziya barahaguruka bajya impaka na Stefano nyamara ntibabasha gutsinda ubwenge n'umwuka bimuvugisha nuko bagurira abagabo bo kuvuga bati twumvise avuga amagambo yo gutuka Mose n'Imana boshya abantu n'abakuru n'abanditsi baramusumira baramufata bamushyira abanyarukiko nuko bahagurutse abagabo b'ibinyoma baravuga bati uyu muntu ntabwo asiba gutuka ahera n'amategeko ibyo nibyo barimo babeshyera Stefano kuko twumvise avuga ati Yesu w'i Nazareti azasenya aha hantu kandi azahindura imigenzo twahawe na Mose abicaye mu rukiko bose bamutumbiriye babona mu maso ha Stefano hasa na ha marayika ku gice cya karindwi murongo wa 54 tumanukeho gatoya muri iki gice cya karindwi cy'ibyakozwe n'intumwa kuva ku murongo wa 54 ngo babyumvise batyo bazabiranwa n'uburakari yaramaze kubabwira Stefano amaze kubabwira amagambo menshi byavuzwe kuri Kristo ahereye mu bya kera ngo babyumvise batyo bazabiranwa n'uburakari bamuhekenyera amenyo ariko Stefano yuzuye umwuka wera arararama atumbira mu ijuru abona ubwiza bw'Imana na Yesu ahagaze iburyo bw'Imana aravuga ati dore mbonye ijuru rikingutse n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana barasakuza cyane biziba amatwi bamugwirira icyarimwe baramukurubana bamuvana mu murwa bamwicisha amabuye abagabo bamushinje bashyira imyenda yabo ku birenge by'umusore witwaga Sawuli bakimutera amabuye arambaza aravuga ati mwami Yesu akira umwuka wanjye arapfukama avuga ijwi rirenga ati mwami ntubabareho iki cyaha amaze kuvuga atyo arasinzira amen haleluya twasomye ahantu harihare ariko ntacyo bitwaye ni ijambo ry'Imana n'abatajya basoma bibiliya baboneyeho Yesu ashimwe cyane haleluya amagambo y'Imana twasomye tugitangira muri Matayo ibice bitatu murongo wa 17 n'amagambo yavuzwe kuri Yesu akirimo kubatizwa ngo ijwi rivugira mu ijuru avuga ngo uyu ni umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira haleluya ntekereza ko ariyo magambo afite agaciro kuri twebwe abana b'Imana kuruta andi magambo yose twabwirwa haleluya abantu bashobora kukubwira ko bagukunda bashobora kugukorera n'ibyiza ariko ijuru uri kuvuze ngo uyu ni umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira bifite agaciro kuruta ibindi bintu byose uzatunga muri iyi si ni nacyo nifuza ko tuvugaho muri iki gitondo haleluya mwuka w'Imana dushoboze kwishimirwa n'ijuru
Alleluia. Kuntebe y'Imana, Imana ni kureba, Imana ni ndeba. Ivuga ngo uyu ni umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira. Abantu bashobora kutabimenya, isi ishobora kutabiha agaciro, ariko ijuru rirahagije. Alleluia. Ijuru rirahagije. Rikuvuzeho mwene ayo magambo. Yari confirmation ikomeye yari ivuzwe ku buzima bwa Yesu ajya kwinjira mu murimo utoroshye wo kugupfira wowe nanjye. Haleluya. Ese iki gitondo, ese muri urugendo rwa Gikristo tubayemo, ijuru rimo riratuvugaho iki? Ese ijuru ryishimiye urugendo rwanjye? Ese ijuru ryishimiye urugendo rwawe? Haleluya. Ariya magambo twasomye mu byahishuwe. Yohana atangira avuga ngo ndi mwene so musangiye amakuba n'ubwami no kurenganywa biri muri Kristo Yesu. Ngo nuko ndi ku kirwa cya Patimo yumva ijwi ry'Imana. Haleluya. Abasha kumva Imana ari mu mbeho nyinshi, ari mu gutabwa, ari mu kintu kimeze nk'igihano yashyizwemo kubera kuvugira Yesu. Ariko ibyo ntibyakonjesha urugendo rwe yagendanaga n'Imana. Ntibyakonjesha ubukristo bwe. Niba ariko navuga ntibizakonjesha kwizera kwe. Haleluya. Muri iyo mbeho, muri uko gushyirwa ku ruhande, muri uko kugirirwa nabi, banavuga ko basobanura Bibiliya yari ariyo anarwaye, kuko bavuga ko bigeze kumutwika mu ngunguru y'amavuta. Nubwo bamwe bavuga ngo yavuyemo ari umusore, ariko ntabwo ari byo, ariko yavuyemo afite ibikomere, yavuyemo umubiri we ubabaye. Aya magambo yose twasomye Yesu yaramwiyeretse aramubona ngo amubona ameze nk'umusaza. Inshuro nyinshi iyo Yesu adusanze tumubona mu kigero turimo. Haleluya. Yesu amwiyereka ameze nk'umusaza ngo afite umusatsi wera. Ariko kuko yari afite atabasha kumusobanura muri rurimi rw'abantu, niyo mpamvu avuga ngo yari afite ibirenge ngo bimeze nk'umuringa wakubwe. Ntabwo yabasha kumuvuga ngo yari afite ubukandara akenyeje w'izahabu. Amuvuga ukuntu ntabwo yabasha kubisobanura neza ngo abona n'igitereko cy'amatabaza. Haleluya. Hepfo barasobanura igitereko cy'amatabaza, bakavuga nabo uwo iryo jwi ryamutumyeho rimwe ngo yandikira abamarayika bahagarariye amatorero cyangwa se abayobora amatorero, aribo abo bamarayika, ndetse n'ibitereko by'amatabaza birindwi ariyo ari amatorero arindwi yamutumyeho. Haleluya. Icyo nifuza kuvuga ahangaha nuko Yohani yashoboye kumva ijwi ry'Imana ari mu bihe ubundi bitakamwemereye kumva ijwi ry'Imana. Nuko yashoboye kurinda kwizera kwe, agashobora gukomeza kugendana n'Imana ubukonje bw'ibibazo butinjiye mu mutima we. Haleluya. Agakomeza gukunda Kristo rwa rukundo bari bakundanye, agikoreshwa ibitangaza, ibintu bikimeze neza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Itorero rya mbere bamubwiye kwandikira ni itorero ry'Abaefeso. Ararishima Kristo, ashima imirimo myiza bafite. Haleluya. Aravuga ngo ndagushima ko warenganyijwe gukiranuka, ariko ntucogore. Ndagushima ibikorwa byiza, ndagushima ibi n'ibi. Ariko ageze hepfo aravuga ngo ndakugaya ko waretse gusa urukundo rwa mbere. Haleluya. Rurya rukundo rwagurumanaga mu Befeso bakiyumva inkuru za Kristo, bakiyumva ibyo Yesu yakoze, bakiyumva ko Yesu yabapfiriye. Rurya rukundo rwa mbere bakiriye bari bararuretse, hanyuma umwuka w'Imana arabagaya. Haleluya. Ndifuza muri iki gitondo ko twishyira ku minzani njyewe nawe. Niba warigeze kurusogongeraho, igiteye agahinda nuko hari igihe umuntu akizwa n'urwo rukundo ntarwumve, agahura n'Imana mu bintu, agahurira n'Imana mu kibazo runaka imukijije cyangwa imutabariyemo, cyangwa agahura n'Imana kuko bigezweho, kuko bene wabo binjira mu rusengero, kuko ikirokore kidagiteye isoni kuko byari bimeze hambere, akinjira muri uwo murongo, akaguma muri uwo murongo. Imana idutabare kandi tugirire neza. Haleluya. Iki gitondo dusogongere ku rukundo rwa nyarwo rw'Imana. Aba ba Yohana n'izindi ntumwa bakundaga Yesu nta bintu by'inyuma bashingiyeho. Yesu ashimwe cyane. Nta bintu bifatika barimo bamusaba. Badashaka abagore, badashaka abagabo, badashaka amamodoka, badashaka promosiyo mu kazi, badashaka amazu, bashaka Yesu gusa. Haleluya. Bafite urukundo rutangaje. Nkaba nibaza uyu munsi itorero ry'Imana, ese abo bantu tuzicarana ku ntebe zimwe imbere y'ubwami bw'Imana? Ese tuzahagarara ku murongo umwe imbere y'ubwami bw'Imana? Imana yacu tugirire neza. Mwuka wera dutabare itorero ry'Imana. Agarure urukundo rugurumana mu mutima wawe. Agarure gukunda Imana atari urukundo rwo ku munwa. Haleluya. Nagerageje ko gukorera Imana mu miri imirimo igaragara atari ko gukunda Imana. Umuntu ashobora gukorera Imana, umuntu ashobora gukoreshwa n'Imana mu mpano zitandukanye, ariko atari inshuti y'Imana, atari inshuti ya Yesu. Yesu ashimwe. Yesu atugirire ubuntu. Uyu munsi umwuka w'Imana amanuke mu buzima bwacu. Haleluya. Twongere duhembuke mu buryo tugendana n'Imana. Upfana n'iki? Yesu mupfana iki? Data mupfana iki? Ese dupfana ibyo dukorera? Impamvu tudafite ububyutse mu buzima bwacu nuko inshuro zose twinjiye mu masengesho, dufite ibyo dusaba ibintu.
dufite amasengesho y'iminsi irindwi ejo bundi ariko n'abantu bake yasinze niba banahari bazinjira muri aya masengesho bavuga ngo Yesu ndashaka kukubona Yesu ndashaka kukumenya kurutaho Yesu ndifuza kumpindura ndifuza kugira kamero nk'akawe ndifuza gutunga umutima umeze nk'uwawe Imana idutabare haleluya nidushaka Yesu n'umutima wacu wose nta kintu na kimwe tuzamuburana ijuru rikeneye urubyaro rushyashya uriya mugabo twasomye Stefano yari umusore kimwe n'abasore bari muri twebwe yari akiri mutoya ntago bari abagabo bakuze bari batoye mu myaka n'imbaraga kiyakoresheje zituma mu gihe barimo kumukurubana barimo kumutera amabuye ashobora kubona mu ijuru nirihe banga bari abantu bari bafite rituma mu gihe arimo kubeshyerwa arimo kuzira ubusa nta kintu yakoze akomeza kubona yamana yabonaga ibintu bikimeze neza nirihe banga bari bafite nta kindi bakundaga Kristo haleluya ntago bamukundiraga mu bintu iyo dukundiye Kristo mu bintu iyo dukundiye Kristo mu byisi byiza aduha kuko nabyo arabifite kandi byinshi ku bwacu ariko urukundo rwacu tumukundiye ducishije muri ibyo ngibyo ntago bagutera amabuye ntago waca mu bihe byo kugeragezwa ngo ijuru rigukingukire uzakonja ugira ubukonje bwinshi urugendo rwawe rw'agakiza ruzabamo ubukonje n'imbeho nyinshi ingana n'ibibazo by'inyuma dufite ariko si icyo ngicyo data twifuza muka w'Imana afite agahinda haleluya nawe wari ukwiye kugira agahinda ku buryo ki ufite ubuzima bwa Gikristo buri superficiel bwo hejuru nta narimwe uraryoherwa no kubana na Yesu ngo bikurize unezerwe uzikurizwa n'ibibazo gusa nta narimwe urukundo rw'Imana rurakuzura ngo uryoherwe ubisinde ubitindemo umve bikurutiye kuba ahandi hantu hose dukeneye kugera aho hantu bwoko bw'Imana dukeneye gutera iyo ntambwe muri iki gitondo mwuka w'Imana tugirira ubuntu atugenderere adukureho haleluya tubabazwe n'ubuzima bwa Gikristo bw'inyuma ubuzima bwa Gikristo si ibindi bitangaza by'inyuma mbere na mbere ni umwuka umwuka wawe umeze ute umwuka wanjye umeze ute sabanye n'Imana bimeze gute nkunze Kristo bimeze gute haleluya ababigishwa ba Yesu bari barasobanukiwe ko muri Kristo harimo ibyiza ariko harimo no kubabazwa kuko bose bakiriraga hafi y'urupfu abandi bakicwa niyo mpamvu Yohana avuga ariya magambo ngo mwene se musangiye amakuba n'ubwami no kwihangana biri muri Kristo Yesu ariko uyu munsi ntabwo dushaka kwigomwa ikintu na kimwe kubabazwa kubwo ikintu na kimwe kubera Kristo no kureka icyaha gusa kiryoheye umubiri nabyo byabaye urugamba niba hari abantu batanze ubuzima bwabo kubera Kristo ukaba udashobora kwima umubiri wawe ubusambanye ukaba udashobora kwima umubiri wawe kwanga umuntu ukaba udashobora kwihanganira icyo kintu gusa kiryoheye umubiri tuzagera kuri rwego ryari bwo bw'Imana Imana idutabare haleluya mwuka wera tugenderere atuzure muri iki gitondo akore ku buzima bwacu ahembure imyuka yacu yongera tubesheho umuriro w'ububyutse wake mu mitima yacu nta kindi kintu kizana ububyutse ntabwo ari ibitangaza n'ibimenyetso haleluya ububyutse buzanwa no gukunda Kristo no kumunyoterwa impamvu mu cyumba cyo hejuru hamanutse umuriro w'umwuka wera bashakaga Kristo bari bamutegereje bari bategereje ikijuru ryasezeranyije bashakaga iby'ijuru gusa nta kindi kintu bari bashyize imbere niyo mpamvu umuriro wamanutse mu buzima bwabo bakambara imbaraga bakabasha guhamya haleluya ijambo ry'Imana turi ngo icyakora umwuka wera natumarukira tuzahabwa imbaraga zo guhamya Yesu ashimwe cyane ntabwo tuzahabwa imbaraga zo gukora ntabwo tuzahabwa imbaraga zo gukora ibindi bintu Imana yacu dutabara niba ngo ubu byose bushingiye kongera guhamya Kristo kongera kuvuga Kristo neza ntabwo umuntu ukunda ajya abura mu kanwa kawe haleluya abantu dukunda twishimira tubavuga kenshi twifuza gutindana nabo ariko Kristo ni umuntu wibuka ku cyumweru ugeze imbere ya pasiteri Yesu ni umuntu wa kure ni umuntu ugendaho umuganaho nk'uko umuntu agana umumajisiye ufite ikibazo runaka umwibuka ariko hari ingorane yabyutse mu buzima bwawe umara icyumweru cyose utamutekerejeho
Yes, ashimwe cyane. Mwihangare kubabwira ibyo ngibyo. Ariko niko kuri. Kandi umwuka w'Imana arifuza kuduhembura. Hallelujah. Ntabwo akeneye ko tugwiza umurongo. Ntabwo akeneye ko tugwiza umubare. Ntacyo byatumarira. Iriya ndirimbo tumaze kuvuga ngo nzazamukana iminyago imbere y'intebe y'Imana. Ntacyo byatumarira kugira abantu tutazagirana imbere y'intebe y'Imana. Ntacyo byatumarira kuvuga ubutumwa bwinshi bwiza, tukabwira abantu tukabakomeza tugakora imirimo, ariko Imana itatwishimira. Imana ku ntebe yayo itavuga ari amagambo nkayo yavuze kuri Yesu. Nguyu ni umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira. Guko k'Imana. Ndakwinginze ugira agahinda mu mutima wawe. Sinzi iminsi umaze umugendana na Kristo. Ntuzi kumva ijwi ry'Imana. Gusenga nta nyota. Turatangaza amasengesho mu rusengero. Iyo umuntu akunda umuntu yifuza gutindana nawe, akumbura kujya kumusura. Abafite inshuti murabizi, abafite abafiance murabizi. Cyagira urukundo ruba rukigurumana. Ntabwo warara utamuvugishije. Iyo umubonye wumva umutima usimbutse kubera umunezero. Imana iduhembure. Umwuka wera tuzure. Haleluya. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi igice cya mbere umurongo wa 29 n'uwa 30. Aravuga ngo kuko mutahawe kwizera Kristo gusa, ahubwo mwahawe no kubabazwa ku bwe. Mufite kwa kurwana mwambonanaga. Uyu ni Pawulo urimo kwivuga. Ngo kandi ari nako mukinyumvana na n'ubu. Kuko mutahawe kwizera Kristo gusa, ahubwo mwahawe no kubabazwa ku bwe. Mufite kwa kurwana mwambonanaga, kandi ari nako mukinyumvana na n'ubu. Aba bari abagabo badacogora mu mibabaro, badacogora mu makuba. Bakomeza kurwanira ishyaka ry'ubwami bw'Imana. Ese ishyaka ry'ubwami bw'Imana mu buzima bwawe rirangana iki? Ibituma Yesu adatukwa mu buzima bwawe. Ibituma Yesu adatukwa muri bagenzi bawe. Ibituma Yesu adatukwa mu kazi ukoramo. Ubishyizemo umwete mu buryo bungana iki? Iyo mpamvu yabashije kuvuga mu Bifilipi bice 3 umurongo wa 7 ngo nyamara ibyari indamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo. Ngo ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombe kubw'ubutunzi butagira akagero aribwo kumenya Kristo Yesu. Ngo kubw'uwo nahombye ibyanjye byose ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo. Igihe cyose ibintu by'isi bitaragira inyungu nkeya, hanyuma Kristo akagira inyungu ya mbere mu buzima bwawe, turacyafite urugendo rurerure rurerure rwo gukora. Reka uyu munsi Kristo abone umwanya wa mbere mu mutima wawe, atari mu ndirimbo, atari ku munwa. Haleluya. Iyo Kristo afite umwanya wa mbere mu mitima yacu, nta kintu na kimwe kidutandukanya n'urukundo rwe. Iby'isi yo yabidutije turanezerwa. Iyo byabuze, iyo bitabonetse, ntabwo tuva ku Mana yacu, kubera ko Yesu arabisumba. Ariko kirya kintu cyose gituma ukonja, gituma imbeho y'isi kwinjirira, nuko kiruta Yesu mu buzima bwawe. Haleluya. Habe n'ibikomeye, habe no gupfusha ababyeyi, habe no gupfusha abavandimwe. Ntabwo bikwiriye gutuma ugabanukirwa. Kuko hano ni kwisi. Ntabwo abantu dufite tuzaturana nabo nk'imisozi. Haleluya. Birashoboka ko mama wawe yapfa, birashoboka ko papa wawe yapfa. Birashoboka ko umugabo wawe yaguta, birashoboka ko umugore wawe yaguta. Ariko abo bantu bari bafite umwanya wa mbere bita bigaragara mu buzima bwawe. Haleluya. Hari abantu benshi binjiyemo n'agahinda k'ibibazo bahuye nabyo. Niko ko bari barahuye nabyo. Haleluya. Ariko Bibiliya tubwira ngo nta kibazo kitari rusange mu bantu. Ibisago byakugezeho, hari n'abandi bantu 1000 byagezeho. Ariko aba bantu nibo bazadushinja, nibo bazaducira urubanza imbere y'intebe y'Imana. Azahagara avuga ngo narakenye ariko nkomezanya na Yesu. Azahagara avuga ngo natinze kubona umugabo, natinze kubona umugore ariko nkomezanya na Yesu wanjye. Haleluya. Azahagara avuga ngo nambaye ubusa ariko nkomezanya na Yesu wanjye. Hanyuma utsindwe kuko uzaba warabwambaye urukundo rugakonja, ukarekera gukorera Imana. Yesu yaravuze ngo umuntu udashobora kwanga se na nyina ntakwiriye kuba mu bigishwa banjye. Haleluya. Ntabwo yavugaga urwango rwo kubanga. Yavugaga ko abo bantu batagomba kuruta urukundo dukunda Yesu. Iyi si yuzuyemo ibyago n'ibibazo. Ariko reka bye kwinjira mu mutima wawe. Haleluya. Nibikora ku mubiri, yego nta kaga uzababarurire. Ariko reka bye kugabanya urukundo ukunda Kristo. Niba nibyiza, bikigabanya urukundo ukunda Kristo.
Yesu ashimwe cyane. Umenye ko igipimo twigeze gukundaho Kristo ntabwo twemeye kukigabanya n'umunsi warimwe. Urwego twigeze gukoreraho Kristo ntabwo twemeye kurugabanya n'umunsi warimwe. Nubwo twagira akazi tukaba busy, nubwo twagira amafaranga tukagira ibyubahiro hejuru, niba warigeze kugirira Imana umwanya, ugomba kwiyaranja muri ako kazi kenshi ufite ukabonera Imana umwanya. Niba warigeze gukorera Imana, nta kintu na kimwe kikwiriye kukubuza gukorera Imana. Yesu ashimwe cyane. Imana idutabare bwoko bw'Imana. Ese tuzahagarara hamwe na Paul. Yego abigishwa ba Yesu 12 bafite intebe zabo. Amen. Ariko natwe abera tuzatura mu ijuru. Tuzahagarara na se. N'umuntu wavuze ngo iby'isi byose byambereye igihombo. N'umuntu wavuze ngo nabibonye nk'amase. Nabibonye ntacyo bivuze. Warananiwe kwibuza n'akakantu nakamwe nakamwe. Ubuzima bwa Gikristo bukwiriye kugira mbere na nyuma. Mbere na nyuma yo guhura na Yesu. Ariko benshi biracyameze kimwe. Amagambo wavuga gutarakizwa niyo kivugana n'uyu munsi. Ibikorwa wakora gutarakizwa nibyo kivugana n'uyu munsi, nibyo gikora. Ndetse harimo n'abakora ibyo batanakoraga batarakizwa. Kuko icyo gihe wari wa Satani azi neza ko agufite. Umucitse ahagurukana imbaraga nyinshi zo kukurwanya. Reka umuriro w'ubu byose wongere wake mu mutima wawe. Umuka wera yongera hembure urukundo ukunda Kristo. Umukunde ntacyo aguhaye kuko yaguhaye icy'agaciro. Haleluya. Yikoreye ibyaha byawe. Yaguhaye ijuru. Haleluya. Umuntu ufite ayo makuru ashobora kuzura umunezero. Nta kindi kintu Imana yamugerekeyeho. Akuzura umunezero kuva mu kwa mbere kugeza mu kundi kwa mbere. Kuko azi neza ko izina rye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Kuko azi neza ko yababariwe. Ninde wundi wari kwikorera ibyaha byawe? Ninde wundi wari kwikorera ububi bwawe? Ibyo biraguhagije kugira ngo urugendo rw'agakiza rwuzuremo umunezero. Ataraguha na twatundi na twatundi. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya. Wikoreye ububi bwacu. Reka nyuma y'amateraniro ijuru rikuvugeho. Haleluya. Rivuye ngo mbonye umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira. Buri munsi ijuru ntirikureba. Rivuye ngo Hortense mbonye umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira. Rivuge izina ryawe ngo Jean Paul uyu ni umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira. Icyampa we nanjye tukaba mu bakunzi ba Yesu. Abakunzi ba Yesu b'ukuri bamukunda n'igihe adafite imbaraga, agaragara nk'udafite imbaraga zo gukora. Tubona Maria Magdalena. Bibiliya itubwira ko Yesu yari yamwirukanyemo amadayimoni arindwi. Yabaye uwa mbere kugera ku mva ya Yesu. Ntabwo bari bazi neza niba Yesu kuko azazuka nk'uko yari yarabivuze. Haleluya. Kuko cyari ikintu kibayeho bwa mbere. Cyari ikintu kitamenyerewe. Ni ukuvuga ngo bari mu gitondo cy'agahinda no gushidikanya batazi ikiri bubi. Ariko kubera urukundo Mariya yakundaga Yesu, arazinduka mu gitondo cya kare. Ajya kumva ngo yaguze ibihumura neza, agiye gusiga Yesu utarimo gukora ibitangaza. Haleluya. Agiye kumusiga aravuga ngo ahageze aravuga ngo umurambo w'umwami wanjye mwawushyize hehe. Yakomeje kumubera umwami n'igihe nta bitangaza byari bihari. Urwo ni rwo rukundo dukwiriye kugira mu mitima yacu. Mu rugendo rwa Gikristo siko buri munsi byose bihora birabagirana. Ndetse iyo tumaze gukura yo duteye intambwe. Haleluya. Kugira ngo Yesu atwigize imbere ho gatoya kurushaho. Turasenga. Yesu ashimwe cyane. Natinyuka kuvuga ngo turasenga bigasa nkaho atumvise kuko arashaka kurushaho kumwegera. Amen. Haleluya. Uwo mugore Mariya ajya gushaka umurambo wa Yesu utari bukore ibitangaza, utari bumukorera ikintu na kimwe. Ariko rwa rukundo yari afite Yesu agikora ibitangaza. Yesu agifite amasikise. Yesu agikurikiwe n'abantu ibihumbi n'ibihumbi. Mariya akomeza kururinda mu mutima we. Ishyaka n'urukundo bituma tubasha gukora imirimo tudashoboye. Haleluya. Hari abandi bagabo bafite imbaraga. Ba Petero na ba Yohana. Ariko Mariya batangayo. Mu ntege nkeya. Ariko zirimo urukundo rwinshi yari akunze Kristo. Icyambi cy'igitondo umwuka wera agakora ku mutima wawe. Kandi arabikora ndamwizeye. Haleluya. Hagomba guhaguruka urubyaro rushya hagati muri twebwe. Rumaramaje. Rudakangwa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Rutagabanukirwa n'umunsi warimo. Haleluya. Ruri bukorere Yesu rwabyaye cyangwa rutabyaye. Ruri bukorere Yesu rwashatse cyangwa rutashatse. Ruri bukorere Yesu rufite cyangwa rudafite. Rutari bugabanukirwa n'umunsi warimo. Icyamukaba muri abo ngaho.
Hallelujah. Ndifuza kuba muri abo ngaho. Mwuka wera arimo aragenda agenda ashaka abantu bameze batyo. Reka sanga umutima wawe uri tayari. Uru musore uracyafite imbaraga zo gukora. Reka nturebere ku basaza n'abakecuru bananiwe. Kitegerezo cyawe kibe Kristo. Aleluya. Ntiwanduzwe n'intege nkeya z'abanyamadini. Abasore Yesu ashima. Aleluya. Yesu arifuza gukorana namwe ibintu bihambaye. Imuve mu byanduza. Imwitandukanye n'inshuti mbi. Imuve mu bintu bidafite umumaro. Akazi karoroshye cyane kugira ngo umwami akaguhe amafaranga biramworoheye cyane, ariko akeneye kubona umutima wawe ko awizeye. Azakomeza kugira numara kubona ayo mafaranga, azakomeza kugira numara kubona icyo cyubahiro, azakomeza kugira nubona izo promosiyo hejuru y'izindi promosiyo. Udufaranga dukeya gusa tugutesha umurongo. Kashaka ko bakobwa bose bakuzenguruka duke gusa. Abasore Saduraka, Meshaki na Abedenego muri Danieli igice cya gatatu cya Danieli 17 bari batanze itegeko ko nta yindi mana ikwiriye kuramwa uretse igishushanyo umwami yari yashyizeho. Basubiza umwami ngo niba ari ibyo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe nyagasani. Ariko naho itadukiza nyagasani, umenye ko tutari gukorera imana zawe. Habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Aleluya. Ibanga rirahangaha riravuga ngo Imana yacu ibasha kudukiza amaboko yawe, ngo ariko nubwo itadukiza. Aleluya. Biteguye gushya, biteguye ko ubusore bwabo bugarukira aho ngaho, biteguye gusiga inzozi bafite kuko nabo bari bazifite nk'uko n'urundi rubyiruko ruzigira. Haleluya. Biteguye gufata ejo habo hazaza n'ibyo bari kuzababyo n'uburyo bari kuzakomera, byose bakabishyira hasi kubera Imana bamenye, kubera urukundo bakunda Imana. Icyama nawe ukagira muri uwo mutima havuga ngo nubwo itadukiza. Nzi neza ko ifite imbaraga zo kudukiza, ariko nubwo itadukiza nta kizadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Haleluya. Iby'imigisha no kugirirwa neza n'Imana bikwiriye kubwirwa ababanje kwandika ibingibi mu mitima yabo. Iyo bitari ibyo ngibyo, imigisha n'ibitangaza bitubera ikibazo. Ese nawe waba mu bakunzi ba Yesu? Haleluya. Tukaba mu bakunzi ba Yesu, tumukunda twabonye, tukamukunda tutabonye. Imana itugirire neza. Reka dushake ibya Yesu wenyine. Pawulo yabwiye Abafilipi igice cya kabiri cy'Abafilipi 2:21 amagambo ababaje. Uwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi. Ibice 2:21 ngo kuko bose basigaye bashaka ibyabo badashaka ibya Yesu Kristo. Muri iki gihe duhagazemo abantu benshi baguye muri uyu mutego, kandi uwo mutego nawe uri imbere yawe, nanjye uri imbere yanjye. Uko dusigara dushaka ibyacu tudashaka ibya Kristo, tukitwaza izina rya Yesu ariko inyuma mu mutima yacu ahatabonwa harimo gushaka ibyacu. Mwuka wera gusimbutse uwo mutego umaze kugwisha benshi, wowe ntugufate. Haleluya. Njyewe ntumfate. Dushaka ibya Kristo muri buri kintu cyose. Icyiza cyose uri musaba Imana
habe harimo inyungu z'ubwami. Hallelujah. Amafaranga menshi atazakorera Imana nagira ngo ngire ko ntacyamazi. Intebe ikomeye Imana izakwicazaho utazakoreshereza mu Imana ntakimazi. Ntacyo. Kuko bizaba bimeze nk'abantu basanzwe bo mu isi. Abantu basanzwe bo mu isi barakomeye, bafite n'amafaranga, bafite n'ibyubahiro. Ariko bidahesheje izina ry'Imana icyubahiro. Reka mu cyiza cyose Imana izaguha izabone mu mwanya munini. Niba nta mwanya munini izabonamo, twigumira ahangaha. Yesu ashimwe cyane. Hallelujah. Imana ikeneye abantu bo kwizera. Uyu mutego wo gushaka ibyacu tubyitirira ibya Yesu ntudufati. Imana yacu tugirire neza. Ese nawe waba mu bakunzi ba Yesu? Ese nawe waba mu nshuti za Yesu z'ukuri? Ese urukundo rwari mu mitima y'aba Yohana rwaboneka mu mitima yawe? Aho umuntu akomeza kumva ijwi ry'Imana kandi ibintu bitameze nk'uko ashaka. Aho umuntu aba arimo guterwa amabuye ariko ijuru rikamukingukira. Haleluya. Eka kabazo kabazo. Reka kubuze gukingukirwa n'ijuru. Reka ntuburire Imana yawe umwanya. Impamvu bagize izi imbaraga bageze mu bihe bikomeye nuko bari bafashe ubuzima bwabo bagatindana na Yesu. Ntabwo tuzabishobora nitutaba abantu basenga. Ibitugira busy birimo birarushaho kuba byinshi. Nta handi hantu uzakura imbaraga z'ubumana udatinze ku birenge bya Yesu. Gukorera Yesu ntabwo biduhereza imbaraga, ahubwo bizituvanamo. Dukeneye kongera gusubira ku isoko kugira ngo duhabwe imbaraga. Niyo mpamvu Yesu yavuze kuri Mariya, abwira Marita, aramubwira ngo Marita, Marita, uriganyira wirushya muri byinshi. Ariko Mariya yakurushijeho umugabane mwiza. Haleluya. Ngo yakurushije umugabane atazakwa. Umugabane tutazakwa ni uwo gutinda ku birenge bya Yesu. Ububyutse mu mitima yacu bwo kongera gusenga, bwongere bugaruke. Twe gusenga dusunika, twe gusenga dukurura. Imbaraga z'umwuka wera zongere zimanukire ubuzima bwawe, zongere zimanukire itorero ry'Imana, zongere zimanukire ubuzima bwacu. Haleluya. Tubashe gutinda ku birenge bya Yesu nk'abantu bareba mu maso y'inshuti. Iyo umuntu areba mu maso y'inshuti ntabwo arambirwa. Baba bafitanye ibiganiro, bafitanye intimite, bafitanye ubwiru abandi bantu bo ku ruhande batazi. Reka tugaruke ku birenge bya Yesu, tuhakure umugabane tutazakwa. Iyi si irakurangiza nudatinda ku birenge bya Yesu. Ishinyitse amenyo irakanuye cyane cyane wowe wagize imbaraga zo kuva mu byaha. Haleluya. Igukubise umutego wo guhera mu mirimo nka Mariya nako nka Marita, kuko irabizi neza ko nudatinda ku birenge bya Yesu ibiri hari imbere utazabibasha. Ibyagushije abandi nawe bizagutwara, ibyananije abandi nawe bizagutwara. Hari abandi bantu benshi bakoreye Imana kuruta uko turimo tuyikorera uyu munsi. Hari abandi bamaze imyaka bakijijwe kuruta iyo umaze uyu munsi, ariko uyu munsi babivuyemo. Hari abari buzuye impano ibihumbi n'ibihumbagiza batarangije neza, kuko umwanzi yashyize agatego mu nzira zabo. Babura wa mwanya wo kuba ku birenge bya Yesu. Handi dukura umugabane tutazakwa. Impamvu Yesu yavuze ngo ni umugabane tutazakwa nuko ibibazo n'ingorane by'iyi si na sikisi n'icyubahiro bitabasha kunyaga umuntu ugira umwanya wo kuba ku birenge bya Yesu. Nimuze tugaruke torero ry'Imana, dukumbure gusenga, turyoherwe nabyo. Ndabibabwira nanjye nibwira. Ashimwe. Haleluya. Wakwemera ukagira agahinda ko kuba udafitanye ubusabane n'Imana. Wakwemera byibuza bikakuriza ijoro rimwe. Twakwemera byibuza bikatubuza kurya. Ari ijuru dushaka gusa, ari ukwishimirwa n'Imana dushaka gusa. Imana ni nziza no gukorera Imana ni byiza, ariko ntabwo ari byo Data avugiraho umuntu ngo uyu ni umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira. Si ibyo bitera Data kuvuga. Si imirimo myinshi dukora, si ukugira neza, ni umutima uziyemo gukunda Kristo. Niwe Data tureba akavuga ngo uyu ni umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira. Simbabuza kugira ambisiyo, simbabuza kugira inzozi n'ibyo twifuza kugeraho. Nanjye ndabifite byinshi, ariko nagira ngo iki gitondo twibukiranye ko atari ibyo bya mbere. Imana yongere ikubone muri urwo rubyaro rushyashya igiye guhaguruka. Haleluya. Urwo rubyaro rushobora kugira agahinda k'abantu batari bakizwa.
umuntu afite amakuru y'ijuru iyo umuntu aza amakuru y'ijuru agira n'agahinda k'abantu batari bakizwa bituma akoresha imbaraga nkeya nk'izo Mariya yakoresheje yiruka nkajya kumva ya Yesu adashoboye hari ibindi by'ishatazi ariko urwo rukundo no kumenya ko hari amakuru y'ijuru bimutera kugira agahinda k'abantu batari bakizwa Yesu ashimwe cyane ariko uyu munsi ibyumba by'amasengesho yuzuyemo ibyifuzo byacu bwite na abantu bakeya bagifata iminsi yo gusenga kugira ngo abantu bakizwe reka we nanjye uyu munsi mwuka wera twambike imbaraga haleluya adukangure tugira agahinda kabene wacu batari bakizwe tugira agahinda kakarongi yuzuyemo ibyaha bingana bityo reka duhaguruke dusenge Imana twiharirwe nawe mitima yacu yiharirwe nawe mibereho yacu yiharirwe nawe ugira umwanya wa mbere mu buzima bwacu eka ibindi byose dushakisha bibe munsi tubibone nk'amase Kristo uwa mbere mu buzima bwacu Kristo utegeka mu buzima bwacu Data nguhaye icyubahiro ukawera ntureka abahungu bawe n'abakobwa bawe bataha ubaganirize bari mu byumba byabo aho bumva ijambo ryawe hirya no hino bavugishe basange mu nzozi habeho kongera kwambikwa habeho kongera gusigwa habeho kongera guhemburwa mu izina rya Yesu turakwemereye mwana turakwemereye mwuka wera udukoreho udusige tumeze nk'uko twari tumeze icyubahiro cyose nikikugarukire tugushyize hejuru urakoze Yesu ugize neza reka igihe bari ku birenge byawe ijuru ribakingukire bahabwe irindi ishurirwa irenze uko bari basanzwe bakuzi reka amaso y'umwuka atabonaga muri iki gitondo arafunga igukire kubona reka amatwi y'umwuka tumvaga ijwi ryawe muri iki gitondo afungukire azibukire kumva ijwi ryawe reka ubahe amayerekwa n'inzo zivuye kuri wowe reka baganirizwe nawe by'umwihariko ubabwire imigambo bafitiye ubabwire ibyo batekerezaho ubabwire aho bifuza ubabwire ibyo babageneye kubamo ubabwire birya byose wanditse ku buzima bwawe ubabwire aho bashaka batabibwiwe n'abandi babyiyumviye mwana reka ubusabane bwabo nawe busanwe muri iki gitondo mu izina rya Yesu reka ijuru ribakingukire reka bakwibone Yesu kuko nibakubona ntibazakuvaho ukundi nibakubona nibakumenya ntibazacogora ukundi reka mu bantu bose mwami bumvise kubaho kwawe hagati muri twebwe hagire n'umwe wongera kubaho ubuzima bwa gikristo buri superficiel bwo guhushura reka twese tugirane ubusabane hamwe nawe bw'umwihariko Data nguhaye icyubahiro ndagushimye mwuka wera kwabanye natwe ndagushima ko tutari gusohoke hano tumeze nk'uko twinjiye ndagushima ko ubuzima bwacu bugiye gutoha ndagushima ko imitonyi yo mu ijuru imanutse ku buzima bw'abana bawe ndagushima ko batazongera kugira intege nkeya ukundi ingoyi zose mwari satani yari yababohesheje ziracagaguritse muri iki gitondo kare yakagozi yari yarateze uriya mutego yari yashyize imbere y'ubuzima bwacu barawusimbutse bazashaka ibyawe bazashaka icyubahiro cyawe muri byose iharire imitima yacu Data iharire ubuzima bwacu tuguhaye icyubahiro gendana natwe mwuka wera dusubira mu macumbi yacu